umwanya rwose mu minota mike batangiye kurwana hari hiri wagahenye kuva mu gitondo ariko nanjye amakuru ageraho ni uko rwambikanye bose ari FDLR ari n'u Burundi ari na Congo rwose ni bamwe nari ndimo kureba umusirikare batwitse ejo bamutwikana n'imbunda ye niba badashaka abanyamerika n'abanyaburayi avuga ngo batwike amadarapo yabo batwike amafaranga yabo y'amadolari bakoresha Olivier wiriwe komera cyane meze utumeze ute uyu munsi w'itariki ya 20 nta kimya kazuba gake nakona kavanze n'igicu nabone umunsi wa rimwe Imana ishimwe ndabona hakujya ngo rutangiye kongera kwambikana hitwa ngo Nyakajanga ndabona umuvugizi w'umuventi wavuze ko ngo rwambikanye umwanya rwose mu minota mike batangiye kurwana hari hiri wagahenye kuva mu gitondo ariko nanjye amakuru ageraho ni uko rwambikanye buriya se ni ibitero bikaze cyane tuno tutero shuma twabaza rendo two kwikina oya kwa ko mino minsi habaye intambara yeruye ntabwo udutero dutoye kandi uyu munsi ntiwatandukanye abaza rendo na FRDC n'abasirikare ba SADC n'abandi bose bose ni bamwe ubundi se ubungubu amahirwe bafite yo gufungura umuhanda ubu ntiyayoyotse yararangiye burundu reka uburyo umuntu afashana akahamara icyumweru ibyumweru bibiri yego uriya kwa mukura yarwaye kuko noneho abamaze kuhashinga ibirindiro noneho kumuta apfa kumwirukana ibyo byo rwose ikibazo cyabo we nuko akwirukana akakwegeza kuri nanone no kuba yahakubabariza ahubwo nanone akajya gutera mbushi cyangwa waza akaguhana cyane rwose urumva ava hano yakwirukaniye akegera imbere akajya gutegaumwe nako ntabwo uruzi rwaherereye yego ariko kuvuga ngo umuhanda wumukuyemo urahafunguye ndabigoye kuko abari intambara igomba kumara byo buri gihe runaka kugira ngo wizere ko aho hantu wahafunguye yego ndabona amakuru arimo avuga ko ngo SADC zirimo gucukura indake no gukaza ibirindiro ngo SADC ariko ngira ngo birayira kuri ya makuru y'ejo urumve bari abantu iyo bamaze iyo bagiye gukora igikorwa barifotora yego ingabo za Afurika y'epfo zirimo gukondera imicanga mu mifuka no gucukura indake yego ngo bashinge ibirindiro aho bazajya barwanira yego ariko urumva yuko n'ibintu nka biyadeje ubwabyo burimo uratanga amakuru umuntu ahita amenya we wenda kereka ari uburyo bwo kubeshya ariko namwe ari aya makuru aba ariyo umuntu ahita areba hari ahantu waharukaniza ukamenya ngo ni hehe yego ariko nyine ni sisiteme y'abanyekongo nyine ni nko gukanga n'ibikabyo byinshi abanyafurika y'epfo nabo rero ubwo biganya abanyekongo cyane cyangwa se akaba ari ukugira ngo wenda Kisekedi abishyure nyine urumva ari ukugira ngo berekane ko bari mu bikorwa abaturage b'abanyekongo babiyumvemo bavuga ati nuko baje kurwana ariko buriya intambara ni kuri tera intambara si imyenda myiza intambara si imodoka bya gisirikare yego indaki nubwo nabyo bigira uruhare ariko intambara ni koze ni impamvu urwanira nayituma noneho na tera isasi ikaza kwigaragaza yego birahita binyibutsa nanone bya birindiro na za ndake Monisco yari yagaragaje mu hafi na Goma hafi na Sake nako none se undi wamugani abarushaga Monisco ibirindiro n'imbunda ziremereye bari biyesitaye rwose ubona ari abantu bakomeye ariko urumva nibo bantu ba mbere babanje kubita baragenda rwose ahubwo ku rundi ruhande tuzajya tuvuga ko baba barimo guharura inzira bazirukiramo erega urumva ushobora gukora ibirindiro nka biriya ugashyiramo n'imbunda ziremereye yego ariko uwo mubana wakakuzunguruka yego ukarinda ubivamo mutanarwanye kwakwe yakuzungurutse n'abari kuzunguruka urabura uburyo noneho ugezwaho wenda ibikoresho cyangwa imiti asigara kuratira hahandi none ubure nk'aho usohokera
Reka tuhite tugaruka i Burundi ariko tunabihuza n'ubundi na Kinshasa byarabayeho ba jenosideri n'abandi banyerwango ku bo mu bwoko bw'abatutsi by'umwihariko no ku Rwanda bakomeje kwakirwa mu ma president urabona bariya ba FDLR bagiye kuburana na perezida w'u Burundi bagiye kwa Neva ariko biriya ni n'agatangaza buriya abantu isi yose yamagana warangiza umukuru w'igihugu ukajya kubakira none abakiri mu ibanga wareza ukagaragaza amafoto amafoto ukayashyira hanze ni aba extremiste babibazabi cyane hari uwakunze kuvugwamo cyane uhe kumwe na Neva ngo niba yitwa nde reka ndebe amazina Bahizi Otto yego Bahizi uturutse wenda ku kaguru k'ibumoso ka Neva agira ngo ni uwa kabiri yego wavugaga ngo hariya muri Congo yigeze gutanga icyapa cyanditsemo ntabwo ari ururimi rw'ikinyarwanda ngo ni ururimi rw'igihutu ngo nta kinyarwanda kibaho muri Congo ngo habaho igihutu urumva rero kujya ku perezida w'u Burundi kugira ngo abakire ni kimwe nka byari n'uwa Kinshasa yanabakiriye numva bafite koalisiyo nini cyane ni nk'aya mafoto ya Kirumbo na Nahimana ni nk'ayo ngayo ikigaragara kwa kumwakira se bisobanuye ko bahuje imyumvire n'umugambi perezida wa repubulika ni umuntu ukomeye cyane kujya kwakira abantu mu biro bye agashyira amafoto hanze nuko baba basangiye ibyoroshye yego urumva rero tubagisigaye nuko bati nanjye niteguye kubaha inkunga kubafasha turabihuza n'amakuru abaturuka abasohoka avuga ko ngo ingabo z'u Burundi zikomeje kurunda ibibunda bikomeye ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi ariko niyo babirundaho buriya ibihugu by'abarabu bigeze kwishyiramo bishaka gutera Isirayeli yego ariko ntabwo bamenye ikibakubise kandi bari bafite intwaro nyinshi cyane yego iyi ntambara bajya bita ngo la guerre de six jours yamaze iminsi itandatu gusa yonyine barazabasenya bya bitwaro byose ubundi Isirayeli ihatambukana umucyo iragira kurunda intwaro ziremereye ku mupaka nka kuriya rero n'abasirikare ibimengera mu Rwanda rwo rurabimengera rukabihorera bitegereza wenda agasumburutso kandi babwiwe inshuro nyinshi cyane ko intambara nizabera ku butaka bw'u Rwanda izabera ku butaka bwabo yego niba rero ni ugukangata no gukabya ni sisiteme y'abazahirwa n'ubundi nini ubwo General Neva yavugaga ko azafasha abanzi b'u Rwanda gukuraho u Rwanda n'ubutegetsi Perezida Kagame n'ubutegetsi buriho Perezidansi yaho yashatse kwiyererutsa ivuga ko ngo byumviswe nabi ubwo ntibivugururwe n'aya mafoto mubirigaragaje urarumva Neva we yabyibwiye mu kanwa ke yego abandi bashaka kubinyoma bashaka kugorora ibyo atavuga ariko numva icyabaye noneho arabiberetse no mu mafoto rero ni ukumenya ukuri ko hari yari ari umwanzu hari nta byo kuvuga ngo wenda habayeho kwibeshya cyangwa ni amagambo oya ni ukumenya ngo bose ari FDLR ari n'u Burundi ari na Congo bose ni bamwe ni ideoloji ni imwe umugambi ni umwe leta ariko leta y'u Burundi leta ya Congo ko yabemeye kubafasha gukuza ubutegetsi bwo mu Rwanda yewe niba kiri ukurwaye mu ventre uba bazaza mu Rwanda nyine nicyo kibazo ubu ngubu bakabaye banibaza umuntu uzizaje natekereza mbere yo gutekereza u Rwanda babanje bagatekereza biriya bice ko bazi ibyo bahuye nabyo byabananiye babona bajya kurwara intambara ebyiri se n'imwe yabananiye indi nizo bajya kurwana yewe ntibyoroshye gusa nyine nta kundi hari umuntu umbwiye ko ya Nyakajanga ngo iherereye hafi ni na za Bihambwe na Rushoga ngo ujya Bihambwe hakurya ya Rushoga n'ubundi intambara iracyari kure iracyari kure n'ubundi umwanzi ushobora kuba yarababarijwe iyo bigwa yarakubiswe cyane tukiri ku ngaruka zo gufunga imihanda ngo i Bukavu ntibyoroshye ngo ibiribwa byatangiye kubona
batangiye gutesa inzara ibindi bintu byavaga masisi na rutura biza i Bukavu yego imihanda irafunze ibigori amasaka ibishyimbo barabikura he n'ibindi byavaga mu Rwanda na urwanda narwo ntirushobora kubyohereza mu bize gufasha Bukavu batangiye gutaka inzara ngeze kumva nakurikira umucuruzi barimo kuvuga ati nabaga mfite n'imifuka mushuka hafi wenda nka toni 20 yego none basitoke yanjye irimo imifuka itageze kuri 5 iki kinzi ndabundi buyikure ntabwo ni kigaragaza nyine kwinza ribiyo ntibyoroshye kandi n'ubundi bakigamba kushaka gufunga imipaka kandi numvise byinshi mu biribwa bafite hariya nk'inyama n'ibindi nabyo biva mu Rwanda cyane rwose sira mirimo yo muri Kongo ntibayihinga cyangwa abanye Kongo ntibahinga inga FDR yarayinyoze irayibambura ariko nayo niyorohewe yaravuye aho ibahingaga bose bagiye hirya mu mashyamba namerutse no kumva ngo ni habaho inuza ngo habayeho ngo kuba FDR igende ifata n'abamotari bose bakora muri biriya bice hafi ya bose ari aba FDR ari business ya FDR utapfa kwemererwa gukora ikimotari utabakorera none se ndimo kureba agafoto k'umwana igoma umumotari bibishe ejo mama we arimo kuravuga ati nyabona ye mvere turo yadutabaye kuko tumaze kubirambirwa no kwica abantu buri munsi rwose arimo arabyerura arimo arabira baramwishe bamwambura moto ye ariko reka tuhite tuhuza ku kajagari nanone n'aya masasu ari kumvikana yumvikana igoma ntibwakwira igoma tumvikanye amasasu ntibwakwira two twumvishe ngo Katanyama ubuzo bose reka tubite Katanyama cyangwa 5 yasubiranyemo na Wazalendo urumva byose ni rwa rumwe ibi bintu mbona bizashira M23 uhita hageze ntabwo byashira ngo buriya bizakura akajagari karenze M23 udafashe hari ahantu yego kubera kumva Wazalendo bo babyita ngo ni abareserivisite n'abaturage bose bahaye intwaro uyu munsi kuzibambura buriya birakomeye pe ndetse ndetse na jambi bafiteho kuko ifite imbunda nabo bafite imbunda ijya mu basirikare ikica barwanye ku rugamba bose baraziranye yego arimo kureba umusirikare batwitse ejo bamutwikana n'imbunda ye nabonye hari umusirikare watwitswe ndabwo twitwa umusirikare wa leta afite n'imbunda ye bakayimutwikana ibyo binumva ako kajagari ariko se kureba nk'ayo mabido kumbara n'ababaji abantu bakora ibikorwa bya bunyamaswa nka kuriya barangiza bakabifata n'amavideo ni ibintu binagoye kubisobanura uwo bita kazungu uriya watwitswe yitwa kazungu narindaga ku biro bya polisi ukibaza ukuntu umupolisi atwikwa nta ni sans organisation ni iki oya ni sans organisation byo ni ibya mbere kuko byo mbikubwira buri munsi ariko ni nyarwarwango nubwo kugira ngo atwikwe hari bagenzi be ntibamutabare agatwikwa n'abantu twita ngo ni abasivili yego abantu bose barebera kuko abari n'abasirikare ko ngo mirimo abasirikare benshi cyane irimo abapolisi benshi irimo nuza abarundi irimo South Africa irimo ingabo irimo MONUSCO ariko umuntu akamutwika nagize ngo narumwe umutabara ariko se hari ikintu njya nibaza kuki atirwanaho ko kandi afite imbunda wakwirwanaho se washobora abantu babarenganga 200 bagize wenda wabakinye cyangwa babiri banamwubikira noneho abanyekongo nta n'inuza reka tubyite ngo nta no gushyira mu gaciro niyo mbunda ntibayimwambuye barayimutwikanye nayo ariko nuko zababanye nyinshi n'ubundi keza kade yabahaye nyinshi bazifite mu baturage barazifite uzi ko hariya imbunda zisigaye ziruta ibyo kurya cyane cyane rwose buri wese abasinya bambona buri munsi yuba bica abasivile urumva utwara moto agira gutya ajya bica akaba afite moto bityo bakajya ku mugoroba bagacunga
ikimubesha hakitse ufite amafaranga akajya kuri banki akica umusekirite kugira ngo arebe ko yakiba banki yego ari akajagari gakomeye cyane nitujya kureba turaza gusanga buri gihe buri gihe muri Congo iyo nta mirwano ihari na M23 cyangwa hari agahenge leta siri kwitegura cyangwa sirimo kwisuganya ngo yongere itere M23 buri gihe izi wazalendo na FARDC bararwana rero nuko batangira gupfa ibintu by'imisoro ku mihanda batega abaturage nimwe ashaka kugenzura agace abafite nibyo byo byakunze kuba mu gihe cyo guhagarika imirwano hagati yabo basubiranamo mwavuga ati ngewe kano gace nijya ugakontorora imodoka aricamo ibishyura aya mafaranga kandi ni mu ntoki ndetse nanjye akakana nijya ugafite ati nta mpamvu yuko ukazamo ndatuma igihe wakarwaniye bikarangira barasebye ariko nabonye bajya no mu kabari bafite imbunda iyo bamaze gusinda bararasana nanone banapfa n'indaya bapfa byinshi basamo bagasanga bafite nk'utuntu bapfuye bashobora no gupfa igihumbi cy'amanyekongo bakarazana ubundi se bariya bagira militari barayizi barajya ariko nayo ni nkabo ntaho batandukanye bose ni kuko mu bihe byashize hari igihe bigeze gutuma ujya abasirikare yego bajya kugoma militari ishaka kubasubizayo bijya bibaho nayo nayo ijyamo bararasana rero bavuga ati namwe nimujye nayo ko mutwohereza rero bya Kongo igisirikare cyaho rwose nibashake bajye bemera ngira ngo wenda ku muturage uri hariya nubwo batapfa kubivuga kugira batamumerera nabi ariko uyu munsi akeneye mu ventura wo kurusha uko akeneye igisirikare cya leta cyane rwose nitujya kureba rwose nuza ntiyabiciye ku ruhande Koloneli Nanga yatangaje ko iyi SADC itazigera imubuza kujya gukuraho ubutegetsi bwa Kisekedi yaritangaje aravuga ati yaravuze ngo ahubwo mu bitemure kwakira imirambo myinshi y'abasirikare babo ariko icyo baba bivugiye nta kindi urumva bari bari ku butaka bwabo yego ntabwo uzaba ubakuraho ahubwo bazagumbaho ariko undi cyo we utari ku butaka bwa hariya wararwanya iki intambara burya intambara ushatse wanayigira ndende nka kubera ko intambara irambira leta aho umujyi wa wenda yamurambira yego niba rero ibyo yababwiye ni ukuri ntabwo sadeke izaba ubakura kuko irabakora se ngo bajye he nabo ntibabyemera basubire mu nkambi nabyo ntibishoboka yego cyane ko n'ubundi bumva sadeke isa nkaho imaze nayo gukorwamo urasa no gukorwamo reba sadeke igizwe n'ibihugu bingahe hari ibihugu bingahe yego ibihugu bitatu gusa mu bihugu cumi na birindwi ibihugu cumi na bingahe mirongo cumi na bitanu ibihugu ni ibihugu cumi na birindwi ubwo na Congo irimo ivuyemo ni cumi na bitandatu hakaza ibihugu bitatu ubwo hagasigara ibihugu cumi na bitatu nawe urebere ibyo bihugu bindi byose byifashe sasa ntitubona ko nabo ubwo hajemo akajagari nyine batumvikana yego ni uko nyine muri ibyo muri ofisho umuntu abyitira sadeke ariko ari aba ari amasezerano y'abaperezida hagati yabo bakaza bambaye umwambaro wa sadeke reka tugaruke kuri iyi myigaragambyo ikomeje kuba buri munsi akajagari kayo noneho yaje muri mu mujyi wa Goma ahantu abaturage bashonje badafite icyerekezo cy'ubuzima urabona iyi myigaragambyo ihatse iki ni leta yabiri inyuma iramyigaragambyo leta iri inyuma ariko buri gihe iramyigaragambyo birangira inagize imishinga kuko niyo yabaye Goma yo gutwika amadarapo yego yakozwe n'abantu basaga hafi 300 bashaka kugera mu mujyi wa Sake yego ariko ntabwo barenze ibirometero 12 noneho ingabo za leta na polisi nazo zibakubitamo ibyuka yego zirabatatanya baba bishatse kuvuga iki kuko bose ari abajura bashaka uburyo bakareye akajagari kugira ngo babone uko biba nta n'ikindi babikorera kuko sinzi umuntu twaganiraga ijana rimwe ariko niba badashaka abanyamerika n'abanyaburayi aho ngo batwike amadarapo yabo batwike amafaranga yabo y'amadolari bakoresha yego
kwaribyo byaba byumvikana bate ubwo ari niyo European reka dutwika amayero Yego. kwese dufite abakuru niba ari abanyamerika dutwika amadolari Ni nabyo byaba bibahombeje. Urumva rero biriya ni imitekerereze yakaje kusanga nyine abayiri inyuma akenshi ni nirambitswe ya nyarwanda rendo na FDLR niba na ukavuga leta ibibifitemo uruhare na leta ikaba ibifitemo uruhare rwihishwe na leta ibiri inyuma cyane ko bikorwa na UDPS executive cyane rwose politiki aba ari ngari cyane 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 kabisa yego iyi myigaragambyo urumva iri kubera nko mu mujyi wa Goma ubundi urebye mu mujyi wa Goma yakuye imyigaragambyo ahubwo ko bari bakwiye gushaka icyo ikindi bakorerwa ubundi wa umujyi wa Goma ubundi uburanizwe ahubwo ubundi imyigaragambyo nayo ikurura akandi kajagari yego aho kugira ngo bajye rero mu rwego rw'imyigaragambyo bake bareba ikintu cyatuma ibyo babona n'icyo kurya kibarenze uwo munsi yego ariko akenshi baraba bagiye mu myigaragambyo bari amabanda ashaka kwibira muri ako kavuyo nacyo kuda bakutuwe n'abaturage barenga miliyoni ebyiri wenda nabo bantu bari mu nkambi abantu 300 urumva nta n'umudugudu urimo nta n'isibo urimo yego ariko ushaka gusanga n'abantu 300 b'amabandi b'abajura bashaka kwiba ubu ngubu abaturage cyane abahunze impunzi ziri mu mujyi wa Goma ntizifite ibibazo zifite ibibazo cyane zifite ibibazo nyine byo kugira ngo nk'uwo mumama batwi biciye umwana we kuri moto yari mu kati nimo ndabona aho navuye nahungaga M23 atari kuyo mbimenya mba nati nanatongatira ku butaka bwanjye cyangwa umwanya tubari bapfire yego wenda muzanye atangiye gukorera Goma none aho namujyanye nzi ko ni muri leta afite umutekano birangiye bishe umwana we wenda rero bafite ibibazo cyane mba ntibyoroshye neza neza ntabwo byoroshye ya usibye gusengera kiriya gihugu ariko ubundi nta kindi cyagakozwe cyangwa se M23 yo nanone bagategereza umugambi wa M23 Goma nayo igafatwa ariko ubundi rwose bari kwicwa n'abakabatabaye cyane reka tuze gusoreza ku ngingo yindi nanone yo kureba ese ibihugu bikomeje kwihuza tujuru biravuga u Rwanda biravuga u Rwanda no gusakuza kwabyo bijya mu muryango mpuzamahanga hari ikintu bizamara ko Kinshasa yasakuje bihagije ntibigire icyo bitanga ntacyo bizamara kubera ko u Rwanda narwo rufite ubuvugizi bwabo kandi runabisobanura buri munsi yego nabyo perezida w'u Rwanda yavuga ati njyewe nijya kurengera igihugu nshinzwe kurinda nta n'uwo nzabanza gusaba uburenganzira kuko ibyabaye muri 1994 jenoside yakorewe abatutsi irahagije amaraso ya menshi n'abakwiye kongera kumeneka yego nk'umukuru w'igihugu ugomba kurinda igihugu nyoye ariko urumva nyine bara ari Burundi ari na Kongo buno ugizirikana ngo cyagiye u Burundi bukiri mu ari senide zikiri inyeshyamba izindi zakoranaga na FDL yego burawenda barafatanya amashyaka avuga ati twebwe nitugera ku butegetsi nka sendeze ntituzayibagirwa mwebwe ba FDL mwadufashije ubwo ni umugambi wari ugikomeza rero yego na Tshisekedi ni uko nguko ya reka nkushimire gusa ikigaragara nk'uko biba bigaragara Uburundi nibwo baba buri guhomberamo cyane ko ubu rwose aho guhumekera busigaje ni muri Kongo kandi Kongo nta kintu yabafasha nta kintu Kongo yabafasha na kintu nta kintu yabafasha na kintu pe urumva Kongo abari kwisasa ni kure cyane yego iyi migi ya Goma na Bukavu ni ishobora kwenda gufasha Uburundi kandi iyo migi nayo ntabwo yoroheje kandi yasigaye ni muri Tanzania yego urumva Burundi yo nta kintu gusigaranye na kimwe Tanzania irimo no kwirukana impunzi zabo nta nyinyi bafitiye urumva umuntu uri kwirukana impunzi zawe nta ubufasha yaguha nta kintu yaguha rwose urakoze cyane rero ugira umunsi mwiza reka dukomeze dukurikirana amakuru gusa ndabona FARDC yaratinye kongera gutera M23 bigaragara oya nari se ko yakubise ikananirwa uko yarashyize uko ari bimwe bya mbere yego ariko irazibura n'uruva gusenya wende wishaka gutangira indi strategy nayo ariko ugasanga
hari indi strategi nayo yindi yafashwe gutinya no kwigengesera gutera so gutinya ko kuma bayamburwa bo bibeshye gato nyine niba ngo bashaka gukora ikosa rimwe bagatakaza noneho nkagumuka twayitakaza wenda uyu munsi barimo kugenda bakora ibindi birindiro bishyashya bakabikaza bakubwira ubwirinzi bari bazongera bakubiteho basange nano ibintu bishoboka yego kandi uko bazatinda muri Kongo niko Kongo izabarambirwa nayo ikabirukana iriya nambara itwara amafaranga menshi cyane cyane rwose urakoze cyane sawa sawa.